Ikintu cya mbere cyo kwishimira ni ukongera ngo bwa mbere wenda iri rushanwa ryakiriwe mu gihugu cyacu birumvikana gutangira utsinda ni ibyishimo umunsi wa mbere irushanwa ryatangiye ngira ngo birashimisha bitanga icyizere no kuri andi ma ekipe sina football gusa ahubwo n'andi ma ekipe yose yaba basket yaba volley n'izindi discipline zose ngira ngo ni intangiriro nziza ni motivation kuri bo ariko birumvikana kuri twebwe twe twatsinze ni ikintu cyiza cyo kwishimira cyane kandi biduha n'icyizere kuri match ikurikiraho. Coach, nicyo watubwira kuri Rukinzo nibyo muyitsinze ibitego bitatu kuri kimwe ariko mu mikinire ni ekipe watubwira hiki technical? No, ni byiza, ni ekipe nziza, ni ekipe nziza, ni umutoza wawe ngira ngo twavuganaga ko ari ekipe ikina umupira kandi ngira ngo turabizi ko n'abakinnyi benshi bavaye i Burundi bakina muri shampiyona yacu technique mabara abakinnyi beza ngira ngo rero nikigaragaza ko wenda football de jeune yabo iri ku rundi rwego yamaze kugera ku rwego rwiza bigaragarira mu mikinire ya ma ekipe yaho ndetse no kugera kuri ekipe nationale ngira ngo rero Rukinzo ni ekipe nziza twari tubizi ko ari ekipe nziza kuko no muri shampiyona iwabira bigaragaza nubwo wenda atari ku mwanya mwiza ariko ni ekipe mu by'ukuri ishobora kuba yatsinda ekipe yariyo yose navuga rero ko yaduhaye akazi kandi ngira ngo abarebye match barebye ko yari match nziza yaba kuri twebwe ndetse no kuri Rukinzo. Kongera kubona Rihungu cyangwa se Kwizera Janvier coach pourquoi pas wenda hatanatekerezwa n'abanyezamo bari reserve surtout ko wenda habarimo no kumuruhutsa na amahirwe dufite kuko urumva turi muri mu kiruhuko cya ma ekipe y'ibihugu urumva rero ko no kuba twarabonye irushanwa ngira ngo kuri twebwe usibye kuba wenda turi ekipe ya polisi ariko nanone bidufasha mukomeza kwitegura imikino iri imbere yabo ya shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro ngira ngo rero kubona amahirwe yo gukina na ekipe nk'iyi ngira ngo nta ekipe nimwe itabyifuza nuko wenda bitabashobokera bose ariko kuri twebwe ngira ngo ni avantage iyo ushaka rero gukomeza kubaka ekipe ntabwo bisaba ko wenda ugomba guhindura cyane ngira ngo ni ugukomereza aho wari ugejeje birumvikana na Emery hari mu match yakinnye ariko yari amahitamo yacu kugira ngo nanone si ukwitabira gusa tugeze no gushaka umuntu twatwara n'iri rushanwa kandi ngira ngo yaba Emery n'umuzamu mwiza cyo kimwe n'abandi ni Emery na Rihungu gusa harimo n'abandi ngira ngo wayibonye no mu mutima wa defense twazanyemo John ntabwo arasanzwe akina twazanye Ruhumuriza Patrick ntabwo yaramaze match nk'eshatu adakina Mark ne warumaze iminsi abanza so ngira ngo nizo changes ugerageza gukora ariko nanone bitavuze ngo ushyizemo ekipe gusa juste kugira ngo uyishyiremo gusa ushimishe buri wese ngira ngo ugomba kugiramo niyo balance yamaze iminsi bakina ndetse no gushyiramo n'andi maraso mashya kugira ngo ubone nabo ukuntu level yabo imeze. Performance ya Kaita Jean Bosco wari wagarutse? Ya kinye neza iminota kinye kinye neza dutsindiye n'igitego ngira ngo aragenda aza ntabwo araza neza uko yifuza nuko natwe tubyifuza ariko ngira ngo iminota kinye no muri match wenda itashobora kuzabona indi minota n'igitego atsinze ngira ngo byose biramuha ikiza cyo kugira ngo akomeze agaruke neza. Mutoza commentaire ku ekipe yawe yari ifite umukinnyi umwe muri preselection y'Amavubi ariko yaragarutse Mugisha Didier ubu nta wundi urimo nyamara rero ubona harimo abakinnyi bari basanzwe mu Mavubi ariko ubu ntawe commentaire yawe kuri iyo selection itari mu mukinnyi wa polisi hanyuma Amavubi arakina ejo na Benin ni Amavubi wari ufite turi mu rugamba rwa kane nk'umuntu wayitoje nk'umutekinisiye hari amahirwe urakoze kuba tudafite umukinnyi muri final squad y'Amavubi nta kibazo kirimo na kimwe kuko ni amahirwe ubundi iyo ubonye abakinnyi bajyamo ariko abakinnyi dufite benshi muri polisi ngira ngo benshi bakina ekipe nationale ngira ngo rero nta kuba batari uyu munsi ntabwo ari igitangaza kandi ngira ngo umutoza muri gahunda ze urabona ko hari ibyo ashaka kubaka kandi kugira ngo wubake ibyo ushaka hari ibyo nanone ugomba guheraho afite imikinire ashaka gukina afite abakinnyi abona bashobora gufitinga muri iyo mikinire ye ngira ngo rero twakubaha ibyemezo bye kandi mu by'ukuri nta kibazo na kimwe kuba nta mukinnyi wa polisi urimo icyangombwa ni uko ekipe yitwara neza twese tuzishima nkomereza no ku kibazo cyawe biracyashoboka ariko
bisaba imbaraga kuno tuzakina nawe ni ekipe ngira ngo ifite 0 kuri 6 urumva ko nawe ari mu rugo arahera mu rugo urumva ko izaba ari match iri complicated cyane kandi turabizi imikino muri Afrika kenshi wakiniye hanze kuno biba bimeze so ni mani match izaba komerera ariko birasaba ko nyine baba bagabo kugira ngo birwaneho kandi bagerageze no kudefanda idarapo ry'igihugu.